Weeping Nagabi when the paper much guns and now I got a lap and this is the start. My swallow was a pan and speak with his slang as I'm done with check. Oh, oh, Kawan and now again, Urjan, but the Punakwan and the song of Zan, Munda, the Kangigo Mungomavita Maga guide, Changose, Shiri Wang, Yamaga Scout. Yomba hai kazi na nona bakurikiye Power TV Show. Nkuko bisanzwe ibintu byacu abari show. Maze kubimenyera buri munsi ntago tuye tubatenguha. Uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa bakaba mwita Big Max. Big. Bimeze. It's okay man. Makuru y'iminsi. Aribi. Ako arabuze mwana, wabuze ntago tukibonana nka mbere. Nakazi. None ubwira abakunzi bawe nabo barakubuze mu muziki babwira ko kazi kaba kaguhugije. Akazi kaba kamugije ni comedy bari mu nkora script na directinga ana actinga urebye nibyo muri iyi minsi ariko nkongera no kwandika imirongo umwanya munini kuko byabinsa gutekereza bazi tuvuge kuri icyo cyo gukina filme numvise ukora ibintu byinshi mbese wowe wategura projet ya filme ikarangira cyane rwose urandika ukactinga no gushootinga so bishobora reka ibyo ni ibintu byahe basi ku directing wabishoboye gushootinga ntago wabinanirwa wani nabwo mbikora kubera ko ari comedy ibifite iminota mikeya ariko ukora filimi karangira byo natanga wenda nayandika nka inononsura ariko ku directing akinyamwuga filime zo ntago nza nihara ibintu byo ku directing no gukina filime si byo wabitangiye ryari Ni nk'umukwezi gushize. Nyuma y'ukwezi gushize wenda aho maze kugira buno ugeze kuri rwego wenda bikoreka ko nyuma y'imyaka nk'ingahe hari uzabumaze kugera. Mfite icyizere ko nyuma y'igihe runaka nanjye ntazi bizaba bimeze neza kubera ko kugeza ubu ibyo nkora abantu barabikurikirana bakabiganiraho. Imwe na rimwe bikazana n'impaka. Ariko muri rusange iyo mbikoze nanjye nkabibona mba ndeba ukuntu abantu baba bagenda bikurikirana noneho ubona nditeguye ko nzaya nanjye na mbasubiza twese twahurira tukanaganira ibintu nk'ibyo ngibyo feedback ku bantu se babyakiriye gute babona utangiye bari bakoze nk'umuhanzi babona utangira none gukina ibintu bya comedy babyakiriye gute abenshi babyakiriye neza kubera ko buri abantu benshi bafite ubwenge bagomba kuba bishimira byanze bikunze ko impano zose umuntu afite mu gihe cyose abonye uburyo akagombye kuzishyira aho zigomba kujya zikagaragara hanyuma zigakora ibyo zigomba gukora hari ikintu namaze kubona impano z'abantu benshi zagaragaye muri iyi minsi ya corona mbere ya corona ntabwo aruzi ko ufite iyo mpano yo kwandika filime ndetse no gukina filime oya nari mbizi neza ko ngiye mbishoboye naganiye n'abantu benshi batandukanye ariko noneho ugasanga niba ntabuze umwanya ngo ntago buwenda bimeze gute na gute ariko ngiye kuri ngiyewe bari banabizi abenshi muri bo cyane ko ngiyewe barabibonaga neza ko nabikora bakanabimbwira ariko none nashatse kubyinjiramo muri iki gihe yes ntago navuga ko covid itagize uruhare runaka mu kwicara ngo abantu batekereze cyane ku bintu bitandukanye ku ngingo zitandukanye z'ubuzima ariko nyine muri rusange nasanze nabyo ari bintu nakoresha nabyo bigakora nyuma y'ukwezi kumwe se utangiye ibi bintu umaze kwandika filime zingahe cyangwa se gukina zingahe maze gukora script zigera muri 15 na n'izindi nkomeje kwandika buri munsi mba nshobora kwandika muri rusange izo twakoze ni 99% cyangwa se hafi 100% narazanditse ndanaza acting script 15 umaze kwandika mu kwezi kumwe birumvikana ko hari icyerekezo zahita zikwereka hari icyo umaze kubona byanze bikunze bifite icyerekezo kubera ko ari boss yarazikunze ari n'abagenerwa bikorwa usanga bavuga bati ni sawa kabisa komerezaho usanga niba hari wenda n'ikitagenze neza baravuze bati hano bimeze gutya na gutya ibyo bituma ndushaho kugira gute kuvanga nabwa buryo bwo kuzandika agira ibyo nkusora ibintu bikagenda neza
kubijyanye none n'amafaranga ubona bikwinjiriza eh ni gake gake ubwo birumvikana mu kwezi kumwe nago bavuga ngo bise bibikora guka ko bikwereka ko nubunda agafaranga kazaza ni direct ni direct no katuje ku muziki umuziki wo bihagaze gute muri imisi muziki nawo ndandika iyo bigeze mu masaha ni mugoroba nice icara nkatekereza ntandika sinandike kora ko ngiye indirimbo intwara igiye kugira nyikore ngirango amagambo yanyu giye kurikirana iyo nandika mu ndirimbo abagara amagambo agomba kwicara akitonderwa buryo kinyumundi abandi bakayumva mu njyana yayo abashaka abashobora kubyumva gutyo ariko numunda mwe namwe agasaba ubusesenguzi akugasanga aba bantu bafite ubushobozi bwo kuyasengura no kuyumva barishimira cyane bakavuga bati nayo ubwenge bimeze neza ntaribi kujya muri studio se bijye bikorohera oya ntago binyorohera kuri ubu se ugeze muri studio inshuro zinga cyangwa ufite ibikorwa avanye muri studio bingana mvuye muri studio inshuro nyine kubera ko kera nkiri ku ntebe y'ishuri ntago byanyoreraga kujya muri studio ariko studio ya indi ifite intego ya nyayo kino nyaganya mu studio butsanzwe buciriritse nkakora birumvikana amafaranga nabonaga nkiri ku ntebe y'ishuri ariko nyuma yaho no kuvuga ngo muri studio ya nyayo maze kugera mu studio agera muri ane ari andi izindi ndirimbo zose za kera zari zo mu studio aciriritse nk'indirimbo zigera nk'umucumi nazikoze mu studio aciriritse n'amakorabo hano mu mwambura bizi ntabwo dukunze kubona abashoramari bashora mu bintu bya entertainment kabone nubwo yaba akuziho ubushobozi ntabwo abone inyungu zizaza vuba mbese mu buryo bwihute iyo ni imbogamizi ikomeye tugifite usanga dukeneye abashoramari buri gihe banyabo izo ndi uvuze ku ndirimbo icumi wenda wavanye muri ayo mastudio wita ko yari ari ku rwego rwo hasi reka tube tubishyize ku ruhande byo izo ndirimbo enye zo wazikoreye mu yayo mastudio nakoreye muri Marvin nkorera muri Marvin nkorera no muri Ntuza no muri studio yitwa wa wapi naho nzango twa eh muri studio vita the black studio kwa black beat naho ndahaze akura mu type uri mu type arabizi izo za mbere se zo wazikoreraga nazikoreraga muri quartier nkuko nawe najyaga mbona wazikoze nazikoraga muri buraburyo uvuze ko ari indirimbo 15 wakoreye muri ayo masti nyine wakoraga muri ubwo buryo kugeza kuri ubu ufite indirimbo zingana muri rusange ni nka 17 ntabwo meruka gushyira indirimbo nyinshi hanze nari mugiye mu kwandika kugira nzaze ntwika kurumva ndi kubivanga n'akandi kazi bivuga ngo bitsaba kwitunda ntabwo ari nka kera kubwo nabaga mugiye mu kwandika imirongo gusa izo ndirimbo se ni amajwi gusa cyangwa hari n'amashusho ni amajwi gusa n'amashusho ndakora kudakoresheje ntegereje umuterankunga ariko arahari arahari ndamutegereje nkabansuhuza undi muntu umuhatari cyane nawe ashobora kuzamubatera nkunga yitwa Gatwari Damascene ndamusuhuje ariko wavuze ku cyabatera nkunga mpita nibaza se hano mu nkambi wa mugana abahanzi baho cyangwa aba entertainer bose ntabwo bakunda kubona abatera nkunga ubona biterwa n'iki biterwa nuko hano mu nkambi ntabwo dukunze gusuhuka ngo tujye hanze mu buryo bubonetse bwose ngo ugende ujye ahantu hamara igihe kirekire kuri iki na wa muntu azabona ko ya mpano ifite wenda unayimwereke mu buryo umwe cyangwa ubundi ubwo rero ugasanga n'abatera nkunga bashobora kuboneka inaha ntabwo bakunze gushora mu bintu bizatinda kubinjiriza cyangwa se bishobora gufata igihe runaka birumvikana na manager uba ufite ngo agenda abyirukemo nta kintu n'ugasanga nabo ubwabo baravuga ati se ngewe umuntu mura no kuba abantu tuziranye hafi ya twese usanga hari uburyo kibura nta mwami iwabo usanga avuga ati usanga umuntu avuga ati uriya ni umuhanuzi ushoboye ariko se turaziranye se buriya burawenda yabikora niki ariko undi muntu uri hanze we yabyumvishe aravuga ati sha iyo nyagira gusa iyo nyagira iyo ugasanga nyine ni imbogamizi rusange ese aba babona bo bakoresha iyi metode kugira babone wowe nkawe utashobora gukoresha aba babona
icyo ntekereza cyo kubera ko abastari binaha n'abahatari muri rusange bashobafite icyo bashobora gukora hafi ya bose tubatuziranye ariko nta numwe muri bonaye nabo nabasheho byibuze miliyoni yakabije yakuvuga ati vaye nkukorere audio yamara kuyikora nta nishyure powerplay akakwihuriraho ngaho nyine ukihiriye ngaho akavuga ngo yagufashije we ntago wabibona kora nk'ibintu nawe yabyamuviramo business ngo gushore yavuga ati ni business nange wenda amafaranga zangiraho mu buryo bwo ni ikibazo kiba kiri so umutera nkunga wowe wabonye wakoresheje metode kugira ngo wenda mugira imikoranire ku buryo wenda nabandi bahanzi ntawe nabo bashaka batera nkunga mu buryo wenda wowe wakoresheje nge nta technique idasanzwe nakoresheje siko gusa hari iyo umuntu abakuzi mwarabanye ndibuka ngo ukigo nigagaho twanundi twararasaga igihe cyose turi kwi cyane cyane ku wa gatanu twaragendaga tukagera tukaya stage tugakubita tukagira gute na gute ariko ngiye abo ngabo ubundi mfite ubwo bagera nko muri babiri abo nukubera ko bari bazi neza ko ibyo nkora bifite imbaraga nuko bakavuga bati uyu muntu twumva n'ibyo abandi bakora twumva ahubwo ibyo bibirenzeho ni ukuvuga ngo twebwe nk'abantu bamuzi bishoboke ko afite impano abikora neza ariko nta bandi bantu bagize gute bo babizi cyane cyane babatera nkunga ugasanga umuntu aravuze ati ngewe mbifite ku mutima ko rimwe nimbona amafaranga nzabigukorera imwe urwego rero nabo bavuze bati igihe rero kirageze kuva katangiye kuboneka kagenda kagwaho gake gake twatangira gukora project ya urateganya gutangira gukora ubwo birumvikana ko n'imikorere yawe ugiye guhinduka sibyo ubwo quality y'ibintu wakoraga kubera bagiye kumena nk'amafaranga igiye kujya ku rwego rwo hejuru ni nka ryari wenda uri kuduteganyiriza igihangano gishya nta gihindutse ariya turi tariki zingahe nta gihindutse ni muri uku kwezi nta gihindutse ni muri uku kwezi ndetse tura gukorana n'umwe mu bahanzi b'ibyamamare mu mujyi wa Kigali negotiations zigeze kure ikibura gusa ni ikibazo cy'igihe gusa nawe ubuno nzakorana n'umwe mu bandi bahanga b'ibyamamare mu mujyi wa Kigali se bizagenda bigaragara n'ahantu hatandukanye harimo mu mafilime agenda atandukana nayo usanga zige zigenda zibonekaho ndizera ko muzabibona BiG bine kwibaza igihe watangiye music ryari natangiye kwandika bwa mbere kera nkiri mutoya muri za 2007 cyo gihe ndabizi mu nkambi hari n'abahanzi bajera nzi ko ari abakera cyane urabibuka koko bari bagezweho bajera bari bagezweho n'abandi benshi bari bagezweho muri rusange urabazi ya barabikoraga ariko icyo gihe nyine nabo ubwabo babikoraga icyo gihe ku giti cyabo ariko barabahanga ndashaka urumva mu gihe cya kera ntabwo byari byoroshye kuri buri muhanzi ntabwo tuvuga no mu nkambi gusa no mu Rwanda muri rusange ibintu byo gukora indirimbo byari bigoranye kandi hari igihe wumvaga gutya jero ukumva yakoze indirimbo muri kiriya gihe uzi ko byari bigoranye ariko ubuntu byagiye byoroha sinzi impamvu wenda abahanzi bo muri iyi minsi badakora cyane ndi kuvuga bo mu nkambi noneho badakora cyane kurusha abacyage kandi kiriya gihe baratwikaga icyo gihe bari abahanzi bamaze guca kenge bazi n'uburyo bwo kubona amafaranga cyangwa se abaterankunga gusa nkwe nashobora no kuba ari n'umuterankunga w'umuryango cyangwa inshuti icyo gihe akabasha kubigeraho bari bakuru ntabwo bari bameze nk'uko twebwe twatangiye icyo gihe nandikaga ariko nari umwana ntanazi neza ko ibyo nakora ari byari nk'umutaru wenda ari nko kwa kundi kwandika ubuvasi ukagukubitira abapeti muri kumwe aho ngaho bikarangira ukigendera ariko ngiye nkumva mfite icyifuzo gihambaye cyane cyo kuba nazakora entertainment by'umwihariko music noneho ndashaka ngo ngereranyirize entertainment yo muri kiriya gihe noneho no muri iki gihe tugezemo ya hano mu nkambi entertainment yo muri icyo gihe habagaho icyo bita trade monopoly wasangaga ari abantu bakeya gusa bazwi banafite n'ubwo bushobozi bwo gukora rekodi byonyine karite yose yaba ifite ariko akaba yayikora ariko ubu ngubu studio ibihenze mu nshere ibihenze kabisa studio ibihenze n'ubwo impano ziba zihari ariko yo ibihenze ubwo rero bisaba n'ubundi byanze bikunze kwisuganya cyangwa ngombwa ugakenera inkunga icyo gihe ho
nababikoraga birumvikana bari bake kuko dufite abahanze barenze batatu abandi wenda bari ababyinnyi bakajya bakarepeta iby'abandi bakabyina cyangwa agakora kava gutyo gutyo ariko ubu ngo kugira ukore bisaba ko waciye muri studio ukafite n'uburyo bwo kwamamaza ibihangano byawe kiraho rero n'undi birumvikana wasangaga kenshi ibyo wabo nabo babaga bashoboye ntago byapfaga kurenga mu mujyi cyangwa muzindi nkambi ni muzindi nkambi cyane ibirenge ariko hano mu gacika tukikije mu karere ka Gicumbi ibirenge mu mujyi niko amikoro yarahagaze icyo gihe ntago ari nk'ubungubu wakora bitewe n'uko amaradiyo ari menshi akenera abahanzi bakizamuka ako nanone ntago bazamuka gutyo gusa byonyine no gukora muri studio ukabasha kugeza n'indirimbo i Kigali ubungubu buri kimwe cyose gisaba ishoramari runaka ako numva ko badasaba amafaranga kugira ngo utange indirimbo yawe kuri radio cyangwa biterwa na karite y'indirimbo kuntu yabimeze kugira ngo bayemere oya ahubwo biterwa na radio ushobora kuyitanga bakayakira kuko n'undi byemewe ariko noneho kuyikina nabyo ubwabyo ni indi etape hari umuntu wambwiye ngo yajyanye ntuza indirimbo kuri radio ya hano muri Gicumbi ngo aheruka bayikina ahari bayigize background y'ikiganiro ntago arongera kuyumvaho yayumva gute se kandi radio bwa ibikora business nkuvuga ngo ukiniza amahanga nuko bo babakiniza abantu bagafashe bitari na ngombwa kubo ahubwo akaba ari we wamwishyura kugira kine ngoma yibaye ngombwa ariko se wewe yakina gute nta kintu uri igufashe imufashe ngiri kumwinjiriza nta kintu kimusibye kuyumvisha abantu gusa ngo bayumve niyo bana yisaba kuri radio birangiriraho ariko se we radio se ni ihe nyungu iri bikure bisaba amafaranga uko byanyenda kose nta muntu ubaho indirimbo yapfa gukinwa bigaragara atari power play no ku maradio ya yanda ahambaye mu rwego rw'igihugu arakubwira bati sa n'igihangano cyawe ku giciro cyiza tuzatikina gutya na gutya ni iki ni iki urumva ni uko bimeze mwana noneho ndagira ngo dusoze gira ikintu ubwira abafana bawe wenda mu bijyanye na music wenda filime bari kukubona muri iyi minsi noneho gira icyo ubabwira ku bijyanye na music ndi kubategura ibintu byiza cyane abizabasha kugeraho bazumva neza neza ko harimo impano ya nyayo igaragara kandi bazumva mu ibintu byiza bifuza kumva ndimo ndandika nk'ingoma bita Magagaide cyangwa se sheri wanjye cyangwa Magascout ni sheri wanjye akumva ndi mumubwira ku ibintu biba bimeze urumva kakurasa ndamubwira nti Magagaide mind out state at a level master life kubuje ndi hayi nyumva neza ntwari ndi gushaka imari Drugs, laps and nagos and the icon. Kaburi mu kazi ne missing in action. Begins of you mukara n'ibisage mu ruhara kisizo nashizo zone nyandiko zihimwe. Ni gitaka gerana nacitsikanye kumbe. Nkora no muhate mfite umwabe mu gituza. Wipe na gabi gwene pepa mu kiganza na wagala lap and this is the start my soul was a pan and speakers is slang as I'm done with check. Kuyumuka kwanjye ne nawo geno ryanti. Gutapfuna kwanjye ne nazo ngufu zanjye. Ikananye nake masegere bipande. Niganye ta gangsta that's how I look and never use pusher. Sena nawe meza tunakubitanye senta. Pole pole paf paf njuga zikirenga. Nje pa bobane bitugu bya marango. Bigi kuri biti burya ninge fire yaka El Black Panther. Yeah. Reka tugushimire BiG kuba wemeye ubutumire bwacu. Iyi ni Power TV show. Bakurikiranye Power TV show ndakubwira ngo ukore subscribe kugira ngo buri munsi tutazacikwa n'ibintu bishyaka tuzayatuguhereza. Wadufollowinga kuri Instagram yacu ni Power TV show 1-2 cyangwa 12. Ciao.